murakaza neza ku muyoboro wacu wa YouTube nimba uri mushyashya urakaza neza mu muryango mugari w'isi n'abantu urakaza neza akeshi cyane mu iminsi turimo hari uburyo ubona umuntu ukabona umuntu yarashaje imburagiye ukabona umuntu busaze buramujyanye ariko wamenye imyaka yiwe bikagutungura ugatangira kwibaza ibibazo byinshi ati ese niki cyatumye uno muntu amera gutya byange bikunde haba hari impamvu iyo mpamvu niyo tugiye kuba twarebera hamwe dusesengure ndetse tunamenyere hamwe impamvu ishobora ko yatuma umuntu asaza mbere y'abandi murakaza neza ibi ni ibintu bigeze muri 50 bishobora kuba byatuma usaza mbere y'igihe ndetse ibi bintu nusanga hari icyo ufitemo byaba byiza ukabikosora kugira ngo byibuze iminsi yawe yo kubaho yiyongere murakaza neza ikintu cya mbere gishobora kuba cyatuma usaza cyane ndetse bikihuta iyo urya nabi umuntu wese urya nabi birangira ashaje vuba tekereza kabiri nimba imodoka ikenera essence ihagije kugira ngo ihaguruke igende essence itabiri mihagije iyo modoka ntibashe kuba yagenda icyo ni ikimenyetso kikwereka ko rero umuntu nawe essence yiwe ari ibiryo rero mu gihe nta biryo bihagije ufite bizagaragara nkaho ushaje ndetse unasaze koko kubera ko nta umubiri wawe nta ntungamubiri nta kintu kizatuma ukomera cyangwa se ukomeza kuba warwana n'isi biba byiza kwita ku mirire yawe kugira ngo wirinde ubusaza ikintu cya kabiri mu bintu bishobora kuba byatuma usaza imburagihe ni ukudakora siporo kubura siporo abashakashatsi berekana ko umuntu wese udakora siporo biba bimeze nk'inzu tekereza kuba waba mu nzu ukayibamo imyaka 5 iyo nzu utarayikorera isuku ndakeka ntibishoboka nawe tekereza rero kuba wamara imyaka 5 utarakora siporo biba bimeze kimwe aho ngaho bivuze rero kugira ngo umubiri wawe ukomeze kuba uri fiti biragusaba guhora iteka ryose uri steady ukora siporo uburyo bwose bushoboka kugira ngo wirinde ubusaza bwihuse ikintu cya gatatu ni ukunywa itabi tekereza iyi modoka iguciyeho ikakuvuburira bya byotsi byayo uburyo wumva nta mutuzo ufite mu gihe utanywa itabi wumva utakomeza guhagarara aho ngaho ukirukanka cyane ugahunga kugira ngo uhunge uwo mwuka mubi noneho tekereza wa muntu unywa itabi buri munsi akanywa amasigara ageze muri 5 baze uwo mwotsi aba arimo arawohereza directly mu bihaha nta kuvuga ngo ni ikindi kindi ibaze uburyo uba wabuze amahoro ari umwotsi w'imodoka itambutse tekereza kuri wa muntu uhora iteka ryose anywa itabi cyangwa bikunde byangiza ubuzima usanga ibihaha byiwe byaratobaguritse cyangwa se byarabaye umukara ibyo bintu bigatuma ugaragara nk'aho ushaje cyane ndetse ukanasaza koko kubera ko icyo gihe ubuzima bwawe buba buri mu kangaratete ikintu cya kane umuntu unywa inzoga zirengeje urugero umuntu wese unywa inzoga zirengeje urugero birangira bimwangiririje ubuzima gusaza bikirukanka kuko ananiza umubiri cyane umubiri ugakora ibirenze ibyo wakabaye ukora rero iyo ikintu kirenze ubushobozi bwacyo icyo gihe icyo kintu kiba kibi niho usanga umuntu ku myaka ye mikeya yarashaje ariko wareba inzoga uwo muntu anywa ugasanga zimurusha ubushobozi akenshi cyane n'abantu banywa inzoga nyinshi uba usanga batarya ibyo bintu rero iyo bibaye gutyo byange bikunde ubusaza nabwo buhita bukwatakiraho ngaho ugomba kwirinda kunywa inzoga zikabije niba ushaka kuzabaho igihe kirekire ikintu cya gatanu gishobora kuba watuma usaza cyane ni stress ihoraho hari abantu bahora na stress ihoraho stress y'urugo stress y'imibereho stress mbega ikintu cyose ugasanga buri munsi stress yakugize nk'umugore wayo icyo gihe rero iyo stress yakugize umugore wayo ubuzima bwawe nabwo bukoze ukuntu ubwonko buhita butanga sinyare ibindi bice by'umubiri wawe bimeze nk'aho byahagaraye rero ibyo nabyo bikakongerera gusaza vuba cyane kubera ko stress ntabwo ari ikintu cyiza niyo mpamvu buriya ugomba kwirinda stress mu buryo bwose bushoboka wabona naho yava ukahahungira kure bitari ibyo ngibyo bishobora kukuzanira ingaruka zo gusaza imburagihe
ikintu cy'agatandatu abantu bataryama. Umuntu wese utaryama iteka ryose usanga akora amasaha menshi akabura igihe cyo kuryama, akora overtime. Uwo muntu ibyo bintu bimugiraho ingaruka kuko bituma asaza vuba. Nimba uzi neza ko nta gihe gihagije ugira cyo kuruhuka, iteka ryose ukarara ukora, umenye neza ko uba uri muri yangiza ndetse n'ubusaze bwawe buza vuba, kubera ko utangira kuba warwara indwara zitandukanye z'umubiri. Umubiri ni nk'ibindi byose. Nimba ushobora kuba wakoresha imodoka yawe, ukamenya neza ko iyo modoka ugomba kuyiha akaruhuko. Nimba uzi ko ukoresha telefone yashyuha, ukayibika cyangwa se ukaweretse yaho kuyikoresha kugira ngo ituzengere ikore neza. N'ubuzima bwawe bukeneye ikiruhuko kugira ngo bukomeze bukore neza. Nubyirengagiza, ingaruka zizakubaho uzazirengera. Biba byiza kuruhuka bihagije. Ikintu cyacu cya karindwi, abantu iteka ryose bahora ahantu hari urumuri, artificial light, cyangwa se urumuri usanga ari ibintu bigukubita by'amaradiant ukundi, ibitara cyangwa se ibitara by'ikintu runaka. Iteka ryose ugasanga amasaha yawe menshi uyamara aho hantu. Ibyo bintu nabyo bishobora kuba byakangiza uruhu rwawe, rimwe na rimwe bikaba byagutera kanseri. Nimba uzi neza ko uhora ku matara, biba byiza cyane kujya ubigabanya kuko birangiza, bishobora kuba byakongera risike zo kurwa kanseri y'uruhu. Rero biriya bintu ntabwo ari byiza, amatara ntabwo aba ari meza, cyangwa se ugasanga ibintu by'urumuri ni byo uhoraho cyane kuruta urumuri ruri natural. Icyo gihe nabyo bikongerera amahirwe makeya yo kuramba. Bisaba gushaka igihe ugajya ku rumuri ruri natile rutari urunguru rw'urukorano. Ikintu cya munani gishobora kuba cyatuma umuntu asaza vuba, cyongera risike zo gusaza, ni water pollution, ni ihumana ry'ikirere. Ihumana ry'ikirere byongera risike cyane ku kigero cyo hejuru cy'uko umuntu ashobora kuba yasaza imburagihe. Buriya iyo ikirere kimeze nabi, bivuze ko nanone uba ugiye guhumeka umwuka mubi. Mbega guhumeka umwuka mubi, igare kurimo uragaburira umubiri wawe ibintu bibi. Niyo mpamvu akenshi cyane uba ugomba kwirinda ibintu by'ibyotsi. Ari nayo mpamvu nkubwira ngo itabi riza mu bya mbere bishobora kuba byaguteza gusaza vuba. Iyo uba ahantu haba ikirere gihumanya iteka ryose, nawe umuntu arakubona ku myaka yawe mike, akakubona washaje, kubera ko icyo kirere gifite risike nyinshi kuruta ahantu hameze neza. Uzarebe umuntu iteka ryose wibera ahantu hari natile, urya imbuto, iteka ryose aba afite akabiri keza, afite po nziza. Niyo mpamvu abantu iteka ryose babakangurira kuba barya imboga n'imbuto, kuko nanone byongera igihe kinini cyo kubaho. Ikintu dusanga ku mwanya wa cumi mu bintu bishobora kuba byatuma usaza vuba kandi ukiri mutoya, umurwayi wa diyabete n'umuntu ufite hipertansiyo. Abo bantu nanone byongera risike, kuko umuntu wese ubifite uramubona mu maso, kuko ugahita ubona uwo muntu yashaje kandi bwahe akiri mu myaka yiwe mitoya. Biba byiza cyane rero kubyirinda mbere bigishoboka, aho kugira ngo bizakugireho ingaruka mu gihe utabasha kuba wabikontrola. Ikintu turi buze kuba twasanga ku mwanya wa cumi na rimwe, abantu batoza amenyo. Buriya akanwa kawe ushyiramo ibintu byinshi bitandukanye. Rero hari igihe wibagirwa koza amenyo cyangwa se uyasukure, ugasanga ibyo bintu bifite amamicrobes. Ayo mamicrobes agiye mu kanwa kawe yiremeyemo ikindi kintu, kubera ko buriya mu menyo cyangwa se hagati mu ishinya hari igihe usanga ibyo wagiye urya byagiye byivangiramo. Rero kwivangiramo mu gihe utabyogeje biragenda bikarema icyo kindi kintu. Kandi buriya kenshi cyane abantu bamira amacancwe. Iyo umeze amacancwe rero na za microbes ziragenda zikagira ibindi byangiza, ugasanga biteye ikibazo ku mikorere y'ubuzima bwawe, imikorere ya sex zawe, mbega nyine ugasanga birimo biraffecta ubuzima bwawe. Ibyo nabyo bikaba byatuma usaza vuba kandi bitari ngombwa. Ikintu cya cumi na kabiri gishobora kuba cyatuma usaza imburagihe, abantu banywa ikawa irengeje urugero. Ikawa ubwayo haba harimo kofeyine. Rero mu gihe wanyweye nyinshi, ubushakashatsi bwerekana neza ko bishobora kuba byatuma ubusaze bwawe bwiyongera ku kigero gikabije.
biba byiza kunywa ikawa ariko nanone turenze urugero rwateganyijwe kubera ko ikintu cyose kibaye cyinshi kiba kibi. Ikintu cya 13 mu bintu bishobora kuba byatuma usaza vuba ni uburyo wifatamo cyangwa se ufatamo ingingo zawe. Hari ukuntu umuntu usanga afite akamenyero ugasanga wenda ahagararira ikintu runaka cyangwa se ugasanga imbavu ziwe arazitsikamiramo ukuntu. Rero iyo bimeze gutyo, iyo hari urugingo runaka iteka ryose utsikamira, hari igihe usanga urwo rugingo uko urutsikamira nabyo biribuza kuba rwakora neza. Kuba rutakora neza rero icyo gihe ingaruka zibamo nta zindi, ubwo bituma umubiri wawe utangira kuba wacika intege kubera ko ibyo washakaga cyangwa se ibyo wagombaga kuba wakora ntabwo biba bikiba kubera ko rwa rugingo rwacitse intege nyine. Biba byiza rero kwita ku buzima bwawe n'imihagararire ndetse n'utugeso tumwe na tumwe twakunaniye ukaduhagarika. Ikintu cya 14 gishobora kuba cyatuma usaza imburagihe ni ba bantu busanga mu nzu zabo babanamo n'ama chemicals cyangwa se n'ibintu bitari byiza cyangwa se bitabasha kuba byatuma babana n'abantu. Ugasanga mu nzu yawe ubanamo n'ibindi bintu ariko utazi wenda ubanamo n'ibintu birekura chemicals. Zo chemicals rero kugenda uzihumeka uko zigenda zihura n'umubiri wawe bigenda byica uturemangingo bikatunaniza, ugasanga utangiye kugaragara nk'ushaje ku myaka yawe mikeya, ugasaza imburagihe kandi wari ufite kuba wabaho igihe kirekire. Biba byiza kwita aho uba mbeganyine ukamenya icyo ugomba kuba wahashyira n'icyo utagomba kuba wahashyira. Byaba byiza ukabaza na muganga wawe kugira ngo umenye neza ko uburyo ugaragara nk'aho ushaje bishobora kuba biterwa n'ibintu ubana nabyo mu nzu utabizi. Ikintu cyacu cya 15 gishobora kuba cyatuma usaza vuba imburagihe, kubura communication, social connection, mbega kutisanga mu bandi iteka ryose ugasanga uri umwe mbega urigunze. Kuwigunga rero nabyo bigira effect ku buzima bwawe n'imigaragarire yawe. Sinzi nimba ujya ubyumva bakunda kuvuga ngo abantu baseka cyane abo bantu bagira ubuzima bwiza. Rero mu gihe udaseka byange bikunduza aho rukunje isura, usange iteka ryose rero kubera kuba wenyine uragaragara nk'ushaje. Biba byiza kwisanzura ukisanga mu bandi bantu. Icya 16 mu bintu bishobora kuba byatuma usaza imburagihe, isukari irengeje urugero. Abantu benshi ubusanga iki kintu batakitaho kubera ko n'abantu bafite isukari nyinshi ubusanga kenshi bagishaka kuba bakomeza kurya iyo sukari. Biba byiza rero kugabanya isukari yawe ukajya umenya isukari unywa kubera ko isukari nziza mu mubiri nanone ntabwo ari nziza. Iyo bitakubyibuhije usanga bizanye izindi ndwara zishobora kuba zavamo diyabete n'izindi z'ibyuririzi kw'izo ngizo. Biba byiza rero kwitondera isukari unywa ukayigabanya. Ntabwo ari ikintu wakabaye ubaza muganga mu gihe uri muzima, ntabwo ufite kuba wanywa isukari nyinshi cyane kubera ko umubiri cyangwa se ibiryo turye bya buri munsi babyifitemo isukari. Rero kujya kongeramo indi biba byinshi cyane bikaba byagukururira ibyago bitari no gusaza cyane ahubwo n'ibindi byago by'ubuzima. Icya 17 mu bintu bishobora kuba byatuma usaza vuba ni ukuba ahantu hatagera izuba. Iteka ryose nimba uhora mu nzu mbega uri ahantu h'umwijima utabona izuba nabyo bifite amahirwe menshi yo kuba wasaza vuba kubera ko izuba ubwaryo rifite vitamine D. Mu gihe vitamine rero utayibonye bituma uruhu rwawe rugenda rugakanyarara ugasaza imburagihe. Mujye mwota akazuba nabyo bifite umumaro munini ku buzima bwanyu bwa buri munsi. Icya 19 mu bintu bishobora kuba byatuma usaza imburagihe ni mu gihe imisemburo yawe yikoroze mu mubiri. Hari igihe usanga imisemburo yawe itari ku murongo ndetse icyo gihe itari ku murongo nicyo gihe usanga nyine umuntu yarashaje kandi afite imyaka mikeya. Biba byiza iyo ubona bimeze gutyo ukajya kwa muganga bakagufasha kugira ngo ubuzima bwawe bukomeze bujye ku murongo bitari ibyo uzisama wasandaye. Ikintu cya 20 mu bintu bishobora kuba byatuma usaza vuba ni ibibazo byo mu mutwe. Abantu benshi hari igihe ubusanga afite ibibazo byaramurenze. Ibibazo harimo amadepresiyo, kugira ubwoba biri aho ngaho utamenya,
kugira nyine ibibazo biri physique icyo gihe nanone bigira effect cyane mu gihe bitakontrol imbere ugasanga ugiye ko wasaza imburagihe biba byiza kubyitaho mbere y'igihe nanone icya 21 mu bintu bishobora kuba byatuma usaza vuba no gutekereza cyane overthinking tekereza cyane bishobora kuba byatuma stress yawe izamuka ndetse uko stress izamuka hari ibice byawe by'umubiri bidakora kubera ko uburi murarushya ubwonko ubufata ubwonko bwawe ukamera nk'aho bufosinze n'ikintu kimwe icyo gihe ubwonko nabwo bukagira ibindi buhagarika bugafukasinga kuri cya kintu rero biba byiza kugira igihe cyo kuruhuka ukirinda depression nk'uko nabikubwiye mbere kugira ngo bitazakugaruka ikintu cya 22 mu bintu bishobora kuba byatuma usaza imburagihe ni ukubyibuha cyane abantu babyibushye akenshi cyane bagira risk zo gusaza vuba uzareba umuntu wese munini yaba ari umwana cyangwa se ari umuntu w'umusore uramubona ugatangira kumukekera imyaka adafite rero biba byiza kwita ku mubiri wawe icya 23 ni ukubura intungamubiri vitamine na minerali akenshi cyane iyo utabifite umubiri rero uragenda ugakunyarara ugasanga imyaka ufite ntabwo ariyo bakubarira biba byiza nanone kubyitaho mu gihe bigishoboka icya 24 mu bintu bishobora kuba byatuma usaza imburagihe ni proteine zidahagije mu mubiri wawe nanone proteine kiri mu kintu gishobora kuba cyabura mu mubiri wawe nanone ntukore neza n'imigaragarire yawo ikaba affected biba byiza kubyitaho nabyo icya 25 mu bintu bishobora kuba byatuma usaza imburagihe ni ukubura amwe mu aside mu mubiri wawe umubiri wacu uba ukeneye aside rero mu gihe aside nta zirimo zihagije none bishobora kuba byagira risk yo kuba wasaza cyane ko izi aside zigira umumaro ukomeye cyane ku ruhu ku bwonko mbega no ku buzima muri rusange izo aside aba ari iz'ingenzi cyane ku muntu wese uhumeka ikiremwamuntu icya 26 ni ugukora cyane utaruhuka umuntu ukora cyane ataruhuka byongera risk cyane zo gusaza imburagihe kubera ko uba urimo urakoresha umubiri rero mu gihe umubiri uwukoresha utawuha agahenge nabyo byongera risk cyane ku buryo bishobora kuba byatuma usaza nanone imburagihe biba byiza gukora ni byiza ariko nanone ukamenya ko ufite igihe cyo kuba waruhuka kugira ngo wirinde izo ngaruka zishobora kuba zaterwa no gukora cyane birenze ibikenewe icya 27 ni mu gihe amara yawe adakora neza cyangwa se urwaye amara mu gihe urwaye amara nanone bishobora kuba byakongera izindi ngaruka kuko icyo gihe umubiri ntabwo urimo urakora neza nyine hari igice cy'ingenzi kiba kitarimo kirakora kubera ko niho habere ibintu by'igogorwa ariko mu gihe bitameze neza nyine ntabwo bizaba bimeze neza gusaza icyo gihe bizihuta icya 28 ni umuvuduko uri hejuru cyane w'amaraso iyo umuvuduko w'amaraso uri hejuru cyane bishobora kuba byakangiza imwe mu mitsi ari nayo mpamvu akenshi cyane ibi bintu iyo ufite umuvuduko uhambaye cyangwa se uri hejuru haba hari risk nyinshi hari igihe wumva ngo umuntu ngo udutsi tw'ubwonko twaturitse kenshi cyane hari igihe biterwa n'umuvuduko uri hejuru w'amaraso cyangwa se ugasanga birimo biraterwa na stroke biba byiza rero kubyitaho mbega ugakora siporo kugira ngo ubungabunge ubuzima bwawe ikintu cya 29 gishobora kuba cyatuma usaza imburagihe ni igihe wicara igihe kirekire mu gihe iteka ryose ushobora kuba wamara amasaha y'umunsi wicaye uri mu kazi utabona umwanya wo guhaguruka ngo urambure imitsi ibyo bintu nabyo ni bibi cyane kuko bigira ingaruka ku buzima bwawe biba byiza gukora ariko nanone ukajya unyuzamo ntumare amasaha yose wicaye ngo nusika ujye kuryama buke ugaruka ku kazi wongere wicare iyo lifestyle hari igihe itaba nziza ku buzima ikintu cya 30 mu bintu bishobora kuba byatuma usaza imburagihe ni mu gihe urya indyo idahagije indyo ituzuje ubuziranenge ukarya yego ariko ibyo urya nanone ntacyo bivuze kuba byamarira umubiri
cyo gihe nanone biri buze kuba byakaffect ubuzima bwawe kubera ko buriya abantu benshi bita ku buzima bw'umwana ariko buri ubuzima bw'umwana ntabwo ari bwo bufite kwitabwaho gusa n'ubuzima bw'umuntu mukuru babufite kwitabwaho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi uko wita ku ndyo yuzuye y'umwana nawe ujye wita ku ndyo yawe yuzuye nk'umuntu mukuru kubera ko nabyo bigira effect cyane ku buzima bwawe ikintu cya 31 iki kintu abantu benshi bagihuriyeho abantu benshi barya fast food cyangwa se bino biryo mugenda murya nyine ku mihanda za chapati amabenya bega nyine ugasanga nibyo biryo wirira gusa umaze kwezi kumwe amezi abiri ari byo bintu urya bega utararya ibiryo birenze ibyo nyine wirira biriya bintu bikoze mu mafarine gusa ugasanga nibyo focusingaho icyo gihe bigira effect kuko usanga icyo gihe aho kugira ngo bigire ikindi bikora biratuma uba munini kuruta uko byaguha ubuzima bwiza niyo mpamvu rero usanga rimwe na rimwe ugaragara nk'umuntu ushaje kandi ufite imyaka yawe mikeya ikintu kiri ku mwanya wa 32 turibuze ko twasanga gusimbagurika kurya tuvuge nimba saa sita bizigeze ugomba kurya ukabyihorera ukarya saa kumi bivuze ko nimba uriye saa kumi urarindira uzongere kurya saa sita mbega nyine ukarya usimbagurika rimwe na rimwe ntunarye ibyo bintu ni bibi cyane kubera ko bituma imisemburo yawe mu mubiri iba disorder nyine ibintu ntibijye ku murongo icyo gihe rero bigenze gutyo birumvikana na none nimba imirire yawe itizewe n'imikorere y'umubiri wawe ntabwo iza kuba yizewe bivuze ko rero biroroshye cyane kuba wasaza imburagihe icya 33 ni ukurya ibiryo bifite intungamubiri zirenze zikenewe n'umubiri ndakeka ibi murabyumva cyane akenshi cyane bikunda kuba byaba ku bantu bakunda inyama ugasanga umuntu kurya inyama yabigize nk'aho ari ifunguro rye rya buri munsi kandi buriya inyama za buri munsi ntabwo ari nziza ku buzima nanone rero mu gihe ufata ibintu bifite intungamubiri zirenze zikenewe bizagukurira ibyago byo kuba wabyibuha bikabije nimba unakora siporo ugasanga bigiye kuba byazana ibindi bibazo ikintu cyose iyo kibaye cyinshi kirangira icyo kintu giteje ibibazo biba byiza kwegera umuganga wawe ukamubaza ibindi nyine ubujyanama bundi burenze aho kugira ngo intungamubiri zikubane nyinshi zirenge izikenewe icya 34 umuntu ubaho nta kintu kimushimisha nta hobby agira cyangwa se nta kintu ubona nyine akora kumva arishimye ugasanga ni wa muntu iteka ryose uhora wihugiyeho mbega nta kintu na kimwe ku isi kimushimisha uretse kuba nyine ari busy afite ibidepresiyo bitarangira uwo muntu umeze gutyo iteka ryose akenshi akunda gusaza imburagihe kubera ko umubiri we aba arimo arawukoresha mu buryo utagenewe buriya abantu uko byamera kose umuntu wese ava akagera yaremewe kwishima sinumva impamvu ugenda ukaba umuntu wigize ikintagazi ngo ushaka kwishima ufite kwishima ukaruhura umubiri kubera ko uzareba iteka ryose uri kumwe n'abacuti bawe iyo wishimye nawe ubwawe wumva koko hari igihindutse mu mubiri wawe ibyo bintu mufite kubyitaho bitari ibyo ngibyo bishobora kuzababera bibi cyane ikintu dusanga ku mwanya wacu wa 35 turasangayo abantu bafite negative thinking abantu iteka ryose batekereza ibintu muri kote negative abo bantu akenshi cyane niyo umugiriye inama ngo ni ibi ngibi cyangwa se ni ibi ntago abyumva ibyo bintu biragenda bikongera stress mu mubiri ugasanga umubiri ugiye kuba waba affected ni nayo mpamvu buriya umuntu wese ufite positive thinking ufite positive vibe akenshi cyane uwo muntu ni ugomba kuba waba uri iruhande rwiwe kuko uwo muntu azakurinda stress nakurinda stress icyo gihe nawe uzabaho igihe kinini ikintu cya 36 mu bintu bishobora kuba byatuma umusaza imburagihe ni ukuba munini cyane abantu banini kenshi cyane birabagora ndetse ubusanga birimo risk birimo n'ingaruka nyinshi ku buryo ubuzima bwabo usanga buri kuba affected bitewe n'icyo kintu biba byiza rero kurwanya ubunini ukabirwanya uko bishoboka byose ikintu cya 37 ibiro byinshi birenze ibikenewe
kubera ko ibyo biro hari igihe usanga birimo biratera stress umubiri, birimo birananiza umubiri. Rero iyo binanije umubiri, umubiri urananirwa koko, ugatangira kugaragara nk'umuntu ushaje. Ikintu dusanga ku mwanya wacu wa 38 mu bintu bituma abantu basaza imburagihe no kubura fresh air cyangwa se umwuka mwiza. Rero mu gihe udahumeka umwuka mwiza wenda akenshi cyane hari igihe usanga uri mu nzu ariko iyo nzu idafite umwuka mwiza, cyangwa se ugasanga iteka ryose uhora mu mujyi cyangwa se uhora ahantu mbega umwuka wawe uba uhumanye, icyo gihe gusaza bizoroha cyane. Rimwe na rimwe biragusaba kuba wagenda ngo ujye ahantu hari ibiti, ahantu hari umwuka nyine umeze neza, ugahumeka ukumva mbega nyine umubiri hari ikintu nyine kirimo kiragenda cyinjiramo cyiza gitandukanye n'icyari gisanzwemo. Ikintu cya 39, artificial light, ziriya muri zakozwe n'abantu nyine. Hari muri ubusanga imuri z'amateleviziyo, imuri z'amaki, z'amatelefoni, mbega n'izi muri zose tugenda tubona ziri ku bintu bitandukanye. Buriya sinzi nimba mujye mubireba, iyo ufashe telefoni yawe ugacana itoroshi, wamara gucana itoroshi ugafata telefoni yawe ukayegereza ku ruhu, akenshi cyane wumva iyo telefoni irimo iragutwika, kumva imeze nk'aho igiye kugutemura cyangwa se igiye guca umwobo ku mubiri. Ubigerageze wumve, nicyo gihita kikwereka ko ziriya muri artificial light nazo zifite uruhare rukomeye kuba watuma usaza imburagihe. Ikintu cya 40, iriya miti bakunda kuba baha abarwayi ba kanseri bagira ngo babagabanyirize uburibwe cyangwa se bagabanye ko kanseri yakomeza gukwirakwira umubiri wose, iriya miti nanone ishobora kuba yatuma usaza, biriya bita ngo chemotherapy. Biriya bintu nanone byongera risk cyane yo gusaza imburagihe, kubera ko umubiri nanone uba uri mu bindi bintu bitandukanye n'ibyo wakabaye urimo, byongera imyaka yawe rwose ukabona imyaka ni myinshi kandi bwahe. Icyo dusanga ku mwanya wa 44, ni abantu bafite immune system cyangwa se ubudahangarwa bw'umubiri buri hasi, mbega bucitse intege. Akenshi nanone ibyo bintu byafekta umubiri, mbega ugasanga umubiri ntabwo ufite ubushobozi wa kiripeyaringa. Buriya umuntu aba afite ubushobozi, tuvuge nimba hari ikibazo ugize mu mubiri ku buryo umubiri uhita ubikora ku buryo uhita ukavaringa ahantu, nimba ucitse agasabe cyangwa se hari ikindi ukarwana kugira ngo ukire vuba. Rero mu gihe nta budahangarwa ufite cyangwa se nta basirikare mu mubiri ufite ari bake, icyo gihe nanone bizatuma bitaba nyine usange utangiye kuba wasaza imburagihe. Icyo dusanga ku mwanya wa 42, no gukoresha cyane imiti. Buriya abantu bakoresha imiti cyane warwara ugahita ugenda ukagura ibinini muri farumasi, wa mbega akantu kose gakomye ugakoresha imiti. Gukoresha imiti cyane nanone bishobora kuba byakongera risk zo gusaza, kubera ko iriya miti ibikoze mu madrugs. Rero ariyo madrugs yabaye menshi mu mubiri, hari igihe umubiri wawe uba affected ugasanga ugiye kuba wasaza, mbega nyine ugiye gusaza imburagihe. Biba byiza kujya ureka nimba urwaye grippe ukarwara umutwe ukaburetse ukareba ko uwo mutwe wakikiza. Icyo gihe uba urimo uraremamo umubiri wawe ikindi kintu cyo kuvuga ngo nihabe ikibazo, umubiri ugomba kubyikorera nyine ukiadapta kugira ngo ubashe kuba wakemura cya kibazo. Ariko mu gihe ugiye ugafata drugs bivuze ko umubiri wawe uraba ugiye kongerera izindi mbaraga ziri artificial, rero izo mbaraga hari igihe zigeramo zikangiza ibindi. Icyo dusanga ku mwanya wa 43, ni abantu batita ku ruhu rwabo. Ugasanga nk'umuntu agiye kuba yamara imyaka utabara, ariko uwo muntu adakaraba atoga, mbega nyine uruhu rwiwe ntabwo arwitaho mu bigaragara. Ibyo bintu nanone rero bigira effect cyane ku ruhu, ugasanga umuntu uruhu rwarakanyaraye arashaje. Akenshi cyane ibyo biterwa no kubutita nyine ku mubiri wanyu. Mujye mwita ku ruhu rwanyu nimba mushaka ko muzabaho igihe kire igihe kinini, kuko umubiri buriya ubitse ikintu cyose ufite ku isi. Ni ubitse roho, ni ubitse imiteke, ni ubitse ubwonko, ni ubitse wowe. Niyo mpamvu rero ugomba kuwitaho. Icya 44, no kumara igihe kinini uri imbere ya screen, is artificial screen, ama screen ya ma telefone, ama screen ya ma computer, mbega nyine aya ma screen aratwangiza urumuri rwayo, mbega n'ibindi bintu kuko nakubwiye ngo urumuri rurangiza. Iyo umara igihe kinini kwa aya ma screen, akenshi cyane hari igihe usanga
biri ku affecta ubuzima bwa ugasaza imburagihe. Ikintu cya 45 umuntu ushobora kuba byatuma usaza imburagihe ni ugukena cyangwa se kuba umukene, bikongera stress, byakongera stress bikangiza tumwe mu turemangingo twawe, ugasanga ugiye gusaza imburagihe. Ushaka ubutunzi kugira ngo utazasaza imburagihe, kuko ubukene buri mu bintu bishobora kuba byatuma usaza. Ikintu cya 46, kugira amagufa adakomeye. Kugira amagufa adakomeye nanone ni ikintu gishobora kuba cyagira ingaruka nyinshi cyane zinze no kuba wasaza. Biba byiza cyane iteka ryose gutangira kwitoza gukora siporo kugira ngo ukomeze umubiri wawe, buzi ukarya n'indyo zuzuye kugira ngo ukomeze ubungabunge ubusugire bw'umubiri wawe. Ikintu cya 47 ni ukubura creativity muri wowe, kubura mbega nyine ubushobozi bwo gutangira ibintu, ibindi bintu bishyashya. Ugasanga waragiye uguma ahantu hamwe, ahantu nyine ni wowe wizirikiye. Icyo gihe wizirikiye ahantu hamwe, icyo gihe hari igihe bikuzanira risk cyane yo kuba wasaza imburagihe, kubera ko ubwonko bwawe buragenda bukamera nk'aho buri mu kintu kimwe, nta kintu kibudelana, nta kintu kibutriggeringa nyine kugira ngo utekereze kure. Iyo nta creativity ufite muri wowe, akenshi cyane nanone bikongerera ibibazo ndetse risk yo gusaza. Ujye ugerageza ibintu bishyashya, ugire creativity muri wowe nimba ushaka kubaho igihe kirekire. Ikintu cya 48, kubura time management, mbega igihe cyawe utazi kukimanajinga. Iki gihe utazi kumanajinga igihe cyawe bituma nanone stress yiyongera, byatuma stress yiyongera ugakora ibintu ukoresheje imbaraga nyinshi ndetse ubikora mu gihe gitoya, kubera ko hari igihe wataye kubera kunanirwa kumanajinga igihe. Ni byiza kumenya gukoresha igihe cyawe neza, kubera ko igihe gishobora kuba cyakongera risk yo gusaza imburagihe, kuko icyo wataye biragusaba gukora inshuro ebyiri cyangwa se eshatu kugira ngo ugarure cya gihe. Rero biba byiza kubyitondera. Icya 49 ni ukubaho iteka ryose utazi uko umubiri wawe uhagaze. Mbega ugasanga umaze imyaka yawe yose utarajya gukora body check up ngo bakurebere umubiri wawe uburyo umeze, ugahora uri umuntu warabyirengagije nyine. Rero icyo gihe niyi ndwara iguteye ntabwo uyimenya. Iyo ndwara ishobora kuzika kuzonga, ugasanga impamvu ugaragara nk'aho washaje ni iyo ndwara nyine. Ariko iyo wakoresheje body check up, icyo gihe uba uri secure, ntabwo iyo ndwara yapfa kuba yagufata ndetse n'igufashe ubimenya mbere ukaba wayivuza. Rero biba byiza kubyitaho nanone kugira ngo ugire ubuzima buzira umuze. Icya 50 ari nacyo cya nyuma tugiye kuba twasorezaho, ni ukubura protective muri wowe. Mbega kutirinda akenshi cyane ugasanga ibintu byose urabifata gutyo nyine, ntabwo wirinda nyine, ntabwo ufite protective muri wowe. Nimba bakubwiye ngo covid yaje kuba, bakakubwira ngo ambara agapfukamunwa ukabyihorera, bakakubwira ngo ukoresha kondomu utarwara sida ukabyihorera. Mbega nyine kutirinda kuko ngo wikegera umuntu ufite grippe yayikwanduza we ntubyumve. Kutirinda nabyo biri mu bintu bishobora kuba byatuma usaza imburagihe, kubera ko uba ufite uruhurirane rw'ibirwara nawe ubwawe utazi. Ya mwakoze kubana nanjye, igihe mwumvaga gutegurira nkanakugezaho, ni Oliver Regra. Nimba hari ikindi gitekerezo wumva ko twazavugaho, cyandike muri komenti nabyo tuzabiganireho. Ciao ciao, mugire Imana n'amafaranga. Hasta la vista.